Umva mwana muto, mbikuriza nako nyohereza umukecuru amafaranga. Mzee, nangahe se tugushyiriraho? Mbasha ohereza 10,000, umukecuru agura agasukari. Mzee, urarenzaho 550 yo gukata kugira ngo umukecuru amafaranga amugereho. Yampaye nka Rwahinda. Niko sha, uragira ngo ndinjije se? None se message MTN yatwohereje irasobanura iki sha? Iyihe message se mzee? Ese babohereje message twe ntiyatugeraho? Ubwo rero mugiye kwiba umusaza message se batwohereje muri iyi minsi y'iki cyorezo cyakwiriye isi cya coronavirus, ntabwo bavuze ko batazajya bakata amafaranga, ari ukohereza no kwikuza byose ari ubuntu? Ubwo rero mwamenyereye kutwiba. Umva yemwe basha, mwaje tukigendera ko mubona uyu muhungu ashaka kudufatanya n'icyorezo. Ni uguhamagara MTN. Oya, nimuyihamagare rwose. Guhamagara MTN. Agenti kashobotse. Uyu ni umujura rwose. Oya, biragaragara. Twigendere, twigendere, twigendere. Muze mube muretse kugenda, mube muretse gatoya. Reka mbaze mugenzi wanjye wundi w'umwagenti numve ko nawe iyo nkuru yaba yizi.